Yesu ashimwe, mwaramutse neza, mwiriho neza. Uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, ukubera umunsi w'ubutsinzi, ukubera umunsi ugwije ijambo ry'Imana mu mutima wawe. Bizaguhesha amahoro menshi kandi bizaguhesha imbaraga zo gukora ibyo Imana ishaka. Iyi si yuzuye ibintu byinshi biba byifuza kudukura mu murongo Imana idushaka, biba byifuza ko twasa nayo tugakora nk'uko ikora, tugakora ibyo ishaka, tugatakaza gukora ibyo Imana ishaka. Rero uko tugwize ijambo ry'Imana mu mutima wacu rituma tudacumura ku Mana, kandi rituma tugendana igitekerezo cy'Imana muri twebwe, tukaba abantu bafite amahoro menshi, tukaba abantu bagenda ubutsinzi muri twebwe, kuko tuzi ko Imana iri kumwe natwe, kandi kuko tuba tuzi icy'Imana ituvugaho. Reka dukomeze gufatanya urugendo rwo gusoma ijambo ry'Imana muri uru rwandiko rwa mbere Pawulo yari yandikiye Abakorinto, igice cyawo cya 8. Ku murongo wa kabiri harambwira ngo umuntu niyibwira yuko hari icyazi, ntaba yari yagira icyo amenya ukurikije ibyo yari akwiriye kumenya. Hahandi tugera ukumva uzi ibintu, ukumva ibyo uzi birahagije. Bibiliya yavuze ngo uwo muntu ahubwo aba ataramenya ibyo yari akwiriye kumenya. Wibuke ko ikigero cy'ibyo ukwiriye kumenya ntabwo ukwiriye kugipimira ku bantu bagenzi bawe. Hari igihe wabana n'abantu batazi ibintu byinshi, yaba mu ijambo ry'Imana, yaba mu gutunganira Imana, ariko ikigero turebera twebwe ni Kristo. Ngo umuntu niyibwira yuko hari icyazi, ntaba yari yagira icyo amenya ukurikije ibyo yari akwiriye kumenya. Ibyo wari ukwiriye kumenya ntubipimira ku byo njyewe nzi, ntubipimira ku byo bagenzi bawe bazi. Ikigero cyacu ni Kristo, ni ijambo ry'Imana. Rero iyo umuntu amaze kwibwira ngo ndabizi, inyota yo gushaka Imana irashira, inyota yo kubwirwa ibindi mu ijambo ry'Imana irashira. Reka rero gitoya twamenye kidutera ahubwo kurushaho gushaka Imana. Kandi niko iyo umuntu yegereye Kristo, uko umwegera niko wumva urushijeho kumushaka kurutaho, niko wumva urushijeho kumumenya kurutaho. Igihe cyose rero uzumva inyota yashize, kumva uvuga uti mu ijambo ry'Imana barambwira iki, ese niki banyigisha ntazi, uzamenye ko ubuzima bwawe buri mu kaga. Ku murongo wa 8 kugeza ku wa 11 ngo nyamara ibyo kurya si byo bitwegereza Imana. Iyo tutabiriye ntacyo dutubirwa cyangwa ntacyo tugabanukirwa, cyangwa iyo tubiriye ntacyo twunguka. Ariko mwirinde kugira ngo umudendezo wanyu udahindukira abadakomeye igisitaza na hato. Kuko umuntu nakubona wowe ujijutse wicaye urira mu ngoro y'ikigirwamana, mbese ibyo ntibizateza umutima we udakomeye guhangara kurya ibiterekerejwe ibigirwamana, maze udakomeye akabarimbuwe no kujijuka kwawe. Kandi ari we mwene data Kristo yapfiriye. Icyo nakuye muri uyu murongo, habanje haratubwira ngo kurya cyangwa se kutarya nta kintu bitwongera, nta nicyo bitugabanura. Inshuro nyinshi tugira abakristo bifuza gushaka Imana, bagira umwanya wo gusenga no kwiyiriza no kwibuza ibyo kurya runaka. Ariko kwibuza ibyo kurya kwanjye ntabwo aribyo bituma Imana inkorera, ahubwo bituma umubiri wanjye uba munsi y'umwuka wanjye, umwuka wanjye ukaba wagira imbaraga, nkagira imbaraga zo gutegeka uyu mubiri. Noneho ya Mana isanzwe ivuga ntayumvaga, umwuka wanjye kuko washyizwe hejuru ukaba wanshoboza kumva Imana. Ariko cye kutubera ikintu dushobora guhindura nk'ikirato, tukumva twavuga ngo Mana ntabwo wangiriye gutya, kandi nariyirije kandi nariyimye ibyo kurya, ntabwo ari uko nguko bikwiriye kumera. Ni ukuvuga ngo uyu mubiri wanjye ndawima ibyo kurya kugira ngo umwuka wanjye ube hejuru yawo, mbashe gutegeka uyu mubiri, ntuntwaze igitugu ngo ukumoreshe ibyo Imana yanga. Ikindi bimpa imbaraga z'umwuka bigatuma nshobora gutsinda Satani, ariko ntacyo bihindura ku Mana ubwayo. Ni ukuvuga ngo nariye cyangwa sinariye ibyo ku Mana si cyo kibazo, ahubwo njyewe ubuzima bwanjye birampa ubutsinzi hejuru y'uyu mubiri, birampa imbaraga hejuru y'ubutwari bwa Satani, kuko umwuka wanjye wagiye hejuru ukabasha kumva icyo Imana ishaka, kandi ukahabwa imbaraga zo kugikora no kudategekwa n'uyu mubiri. Hepfo hakomeje havuga ku mudendezo wamaze gukura. Ahangaha hari ikibazo cy'abantu bashobora kurya inyama zaterekerejwe ibigirwamana cyangwa kurira ahantu ahariho hose. Pawulo arimo abagira inama, aravuga ngo ushobora kuba ufite umudendezo, warira ahantu ahariho hose kandi ukumva nta kintu bigutwaye, ariko witondere ko bishobora kugwisha undi muntu udakomeye kimwe nawe. Rero mu byo twemerewe bitandukanye, kandi wenda bitari n'icyaha, kuko hari ubumenyi ufite ku ijambo ry'Imana, ariko icyo ukwiriye gukora ni ukwirinda kugira ngo bitagira undi muntu bibera igisitaza. Niba kominote urimo, niba itorero urimo, niba ahantu usengera, hari ibintu runaka bibujijwe kugira ngo utagira abandi bantu bera ikisitaza bakaba bagwa ku bwawe. Kora ibigendanye n'ibyaho uri. Imana iguhe umugisha, Imana ikwambike imbaraga, Imana igushoboze gukora ibyo gukiranuka, kandi wibuka ko hari abantu benshi barimo bakureberaho, wirinde ko babera igisitaza bakazacogora muri uru rugendo kubera imyitwarire yawe. Imana iguhe umugisha, Imana igukomeze muri uru rugendo, ubane n'Imana, ugire umunsi w'umugisha. Urakoze.